Ibikoresho nabyitwaje, ndakwirangiriza. Ese wahezeyo? Ndagira tumaze tuganire kuri iyi filime yo bita Inzira y'Umusaraba. Kamarade yaramaze kuburira Iribagiza. Iribagiza, nujye hari ahantu Rugema narose ko ari bukwicire mu nzira. Sinzi impamvu rero ushaka kujya hari ahantu. Kuvuga uko, Iribagiza abyima amatwi, birangira yigendeye ajyanye na Rugema. Ubwo sinzi impamvu ibyo ngibyo abihisemo. Nyamara baca umugani mu Kinyarwanda uti: "Amatwi atarimo urupfu ntiyumva." Wabona ibyo Kamarade yarose bibaye impamo. Ni koko kandi koko, ndabona ko bibaye impamo, ndabona ko Rugema agiye kwica Iribagiza. Ngira ngo niba uri kureba neza, urabona ifoto ya Rugema ari kumwe na Iribagiza mu ishyamba. Ikindi yari gukora atari ugushaka ukuntu bicara ahantu, akaba yamuhereza agacupa ka jus kugira ngo abashe kuba yashyiramo uburozi bwe n'umugambi yari yapanze ari mu rugo, kugira ngo abone uko ari bumwice. Iribagiza yafashe ka gacupa anywaho kubera ko yari afite inyota cyane. Nawe hashize akanya abwira Rugema ati: "Reka njye kwihagarikaho gake." Ubwo yari agiye kwihagarika, Rugema ahitamo kuba yashyira uburozi mu gacupa kugira ngo apfe, areke kumubera inzitizi mu byo akeneye. Ngo nimba muri kureba ifoto, murabona ko Rugema ari gushyira uburozi muri ka gacupa kugira ngo apfe, areke kumubera inzitizi. Kugira ngo ababonye episode yasohotse ejo, ni uku nguku yari imeze. Hari harimo aho Rugema ajya kumuroga. Dutegereje indi episode uno munsi, nituza kuza kuyibona uyu munsi nayo turaza kuyiganiraho. Murakoze abo twari turi kumwe, munkorere subscribe, mukande na comment, kandi munayisharinga abantu bose mushaka.